Uterwa nawe ukitera. None se uribagirwa ko umugabo ari umutwe w'urugo? Ibyo bintu ntabwo mbishaka, ubu sindabigenzana. Ntabwo nifuza kuronka nka papa nkawe. Nimba ushatse kuba ko nakagombye kuba ndi muri prison, ubu none ngiye kuguma muri prison yanjye njyenyine. Umva mbabarira kabisa mu mwanya ngiye ndangiza ibyo bintu byawe. Oya ngiye mbabarira, nimba gikondo ndahita nkugeraho nta kibazo. Sawa sawa. Nyanze papa wawe. Ko ndeba urimo kugenda kandi utamaye amafaranga yo guhaha. Urabona ndimo kugenda nose ngira ngo ngumanga nkore iki? Nose ni ngumanga bwo nibwo ndi buyaguye. Ariko reka nkubaze ikintu, kuki uterwa nawe ukitera? Urabona nkomeza kukwicara imbere yawe ndeba inzobe yawe gutyo gusa biratumarira iki njyewe nawe? None se uribagirwa ko umugabo ari umutwe w'urugo? Ibyo bintu ntabwo mbishaka, ubu sindabigenzana. Olga yagiye ku ishuri, Olga akeneye kurya. Reba uriya mukozi akeneye ibintu. Olga, please. Animatrice sha Imana uriya mugore none wiriya nda sinzi ahantu igiye kumugera. None ingene rero banyirukanye mana yanje. Oya none imbere n'ibyo njye naje hara ku ishuri nafite na gahunda yo kwiga, naje ndikurwa sona ko n'ikirere si cya none n'ubu ntabwo kiramera neza. Mvuga ati ndabangiye kuko naraye mu mayoga n'aka kanya ndumva kindimo. Rero nabyutse numva no kuzamura umutwe birananiye. Stress none umva njye rero mu rugo nta mafaranga, none ndabizi nta mafaranga ahari yo kwishuri ibaze we. Hano mbaza ngo njyewe papa amafaranga aba yafite, ariko kubera kuntu aba yigize ntabwo nzi ko ndibuyemukureho. Uzwi ngo papa uzamukorera amafaranga yewe ntabwo ushaka kumubwira ati papa ndashaka 10,000 abigwa nyuma y'ukwezi. Ubu nyine nanjye nukwirya nkimara ahubwo mba numva bishobotse nanakwishyura minerval. Ubu nyine sinzi ikintu ngiye gukora. Umva sha mama aranarwaye, ubu ngiye kugenda murebe ndebe ko nibura hari n'ikintu namufasha mu rugo, ningira amahirwe ndasanga na papa hari nibura mwaka ibice. Umva ye uzaho ngiye ugiye ngiye rero ugiye ngiye kuri abasheri bangahe? Umwe hari undi uzi ni wa undi nyene ngiye kuri abasheri wenda batuye Kicukiro. Oya umva ngiye kwimaramo stress wenda namutekera just chill. Ubu se urabizi ko ari mu rugo? None se ahubwo hinge ngawe ukagira inkuru rero bakumara stress. Yendera ndamuhamagara. Oya tegereza umva akubwira n'ubu sinjye wandangishe. Allo chérie. Ko mama ngena nabonye ku ishuri? Nari mvuye ku ishuri. Oh. Uri mu rugo? Sha ndi home tu ntabwo uzi ko uyu munsi se. Uyu munsi mfite off. Ndagukumbuye. Wow. Reka nze nkurebe. Ngiye kuza kundeba? Ndumva umunsi wanjye ugiye kwirirwa neza sha. Sawa. Okay, banguka. Bisous. Uragiye? Ase wa mu ex wawe byagenze gute? Icyo ukora. Olga yagiye ku ishuri akeneye ibyo kurya. Njyewe ntabwo nkeneye ibyo kurya. Ndi umugabo mu rugo. Yes. Wowe wanihangana ko uriya ni umwana. Ndi umutwe w'urugo nyine ngomba kujya gushakisha ahantu hose kugira ngo mbone amafaranga yo kugutunga. Ubuso ngo amafaranga ntabonye iyo nzobe yawe ntiyahita ihinduka igikara. Ariko wacishije make. Nawe nyine ntukabiza. Wibuke yuko akazi kanjye kahagaze. Karahagaze. Akazi mfite. Nose ngiye business zanjye ntabwo zahagaze. Gerageza nk'umugabo please. Kiri ikintu ushaka mu rugo. Ntabwo ngiye nzicara hano umwana akaza akandeba umukozi please. Jackie twumvikane. Please. Twumvikane, ntukomeze kunsonga. Ibibazo ndimo birahagije, ntukomeze kunyongeraho ibindi. Ndabizi. Iki kintu cyumvikaneho. Ndabizi ko ufite ibibazo, nanjye ndabifite ibibazo byawe ni ibyanjye. None se nyine. Ariko nyine ndakubwiye ngo mpa amahoro. Gerageza. Kandi ucishe makeya. Nzi ko nta mvura idahita, ibi byose tuzabisohokamo. Mbere ngifite amafaranga ariko ikintu urigeze umbura na wowe. Ukambwira mbese. Ndikubwira ngo nshakira sheri ntabwo uri kubyumva. Nawe nabonaga mwashushye. Ego komara hano tugenda ndazi umva. Byagenze bite? Sha twaratandukanye yigize imbesire ndamureka. Urabesha. Iyo imbesire ariko ubu nyine ndashaka kubivamo. Nako byabivuyemo. Ubwo nanjye ushatse ikintu ndi kukubwira ntabwo uri kucyumva. Ndi kukubaza stress uburyo bayimara. Reka ngutere inkuru. Umva sheri wanje afite agashutike nyine keza shaka. Ngaho umva keza. Umva uratangiye atayagira umva afite n'umuduga. Reka nubi. Umva ashi nta kibazo problema nakorera umuti. Ako abaye adafite amafaranga ntabwo byakunda. Kuko naye mba nifite ibibazo bya family yanjye no kuba nabona amafaranga kugiye, rero abaye adafite amafaranga ni ibibazo. Na ibyo byenyene arabadakunda ibintu. Ninde utabikunda? Oya. Ibyo rero nacyo kiri mu bintu binshimira. Ni ukuri kose. Iyo mbisha ni izina ry'Imana. Ngiye waje kuraba ex yawe ni iki? Nta makuru mbanya. Oya uriya we nari naramusari uzi. Niyo ari kumbwira ngo ndabe muri bigore nuse byakunanira se? Nurengira nko. Ndabanza bakomaremo stress. Mva ndagiye. Wangize umumbarize. Ndagiye. Ubwo se urataha ryari? Yewe simbizi. Ahubwo ibintu uza kubwira mama ra. Oya sinza kubwira umubwira. Shamba rero. Sawa sheri. Bye. Ubwo uraza kumvugisha. Ejo se ubwo uzaza kwiga amafaranga se azaba yabonetse? Byihorere. Ntabwo cyangwa urararaye. Reka nde. Mama yanyica. Sawa. Tuzasubiyemo ndaza guhamagara. Oya subiza se nyina ariko hari ikintu ugeze umbura. Ndabizi. None ariko mvu umutima wanjye urananiwe. None nimba umutima unaniwe njye wanye ntabwo unaniwe. Nimba ari njye uhetse runo rugo umutima ukaba unaniwe njye wanjye umeze gute? Ndabigenze mbwira basi cyo gukora. Si ubona buri munsi ndi guta ikiro, buri munsi ndi ikiro kugira ngo nukubera iki? Ubu bandi nibirwa biruri indege bagenda bajya kurangura ngenda aho ngaho nicaye gutya ndaritse uruhara nta kintu ndi gukora. Please reka kurakara. Gerageza basi, gira ikintu wakora. Please. Mbabarire sinzakubwire nabi. Uri kubyumva neza? Sinzakubwire nabi. Nase dukora iki basi? Dukora iki kindi? Nyine nawe ureba ahantu upfunda imitwe unikopesha no ku kabotike. Mwiriwe pa. Mwiriweho. Kutashye kare se byagenze bite? Baratwirukanye ko aya mafaranga y'ishuri. Bakwirukanye kubera amafaranga y'ishuri? Icyumweru cyashize bari batwirukanye.